السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. نمغو سنجزا الله سبحانه وتعالى أما هورو إمجيشا جوزوية توبي سبيرا إنهم محمد وينا بينا بسنجران جنوبي نبا كوريكي نبا زاكوريكي نزلا بخجزا كموسي وانيما بفان ديمغي aho muri hirya no hino Allah subhanahu wa ta'ala abahe baraka mu buzima bwanyu, abahe imigisha mu buzima bwanyu, mu byo mukora, mu byo mushakishirizamo, Allah subhanahu wa ta'ala abishyiremo imigisha. Kandi buri wese aho ari kumwe n'umuryango we, Allah abashyiriremo imigisha. Ari kure y'umuryango, umuryango se bari kureye, Allah abarinde aho bari hirya no hino. Ibi ndabivuga kubera yuko ibihe turimo dusa nk'abatatanyemo mu buryo isi iri kudutwara. Muri kino gihe umupapa arashiduka yagiye gushakishiriza ubuzima kure y'umuryango igihe kikaba kinini, umubyeyi yarajya gushakishiriza ubuzima kure y'umuryango igihe kikaba kinini, abana nuko nguko baragenda, uhereye no kuba baba bakiri no ku myaka mitoya, umwana ugasanga yagiye amaze igihe kinini atari kumwe n'ababyeyi. Umunsi rero ikiganiro cyanjye kiraganisha ku mico y'abana, imico y'abana nuko tugomba kubana nayo, imico y'abana bagenda bagira n'ukuntu tugomba cyangwa se twakabanye nayo, kubera ko iyi mico ishobora kugira ahantu ituruka mu buryo butandukanye. Ishobora guturuka ku buryo umwana arezwemo, cyangwa se ikaba kavukire, ikaba kamere Imana yamuremanye nayo. Byose birashoboka. Umwana ashobora kuvukana imico ye itandukanye n'iy'umubyeyi, nk'uko twagiye tubigarukaho mu ngero, cyane cyane urugero rukomeye njyewe njye nkunda kugarukaho cyane ni urwa Nuhu alayhi salamu n'umwana we. Papa ni inkozi y'ibyiza, ni n'umukunzi w'Imana, ni intumwa y'Imana, ariko umwana byanze. Nanone Allah subhanahu wa ta'ala muri surati Ali Imran, Allah subhanahu wa ta'ala ati yukhriju al-hayya min al-mayyit wa yukhriju al-mayyita min al-hayy. Allah subhanahu wa ta'ala akura ikizima mu cyapfuye n'icyapfuye mu kizima. Umwana rero ashobora kuba mwiza nyamara akomoka ku babyeyi imyitwarire itari myiza. Umwana ashobora kuba mubi akomoka ku babyeyi bafite imyitwarire myiza. Byose birashoboka. Ni nacyo cyiza kugaragaza yuko wowe ubyara utarema. Allah subhanahu wa ta'ala kunyuzaho kino kiremwa, ariko imyitwarire ye akaba ari we wayigennye Allah subhanahu wa ta'ala. Aha rero turaganira ku mico itandukanye cyangwa se naho umwana ashobora gukomora iyo myitwarire imwe n'imwe. Hanyuma icya mbere ni imyitwarire y'ababyeyi mu rugo ishobora gutera umwana kumuremamo. Iki kintu cyo kuvuga intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam, higeze kuza abantu delegasiyo ije ku ntumwa y'Imana, iraza bahageze, uwari kiyongozi w'iyo delegasiyo asa nk'aho asigaye inyuma ho gatoya, arabanza aritunganya n'iki, arangije aza kwinjira nyuma. Mubizi abantu babaga baturutse mu bice by'icyaro, hari igihe bazaga nta protokole runaka bafite uretse kuza gusa wa yinjira ku ntumwa y'Imana. None intumwa y'Imana yitegereza wa mugabo, arangije aramubwira ati mu by'ukuri hakurimwo ibintu bibiri,
hakurimo nk'imico ibiri yuhibbuhum Allah wa rasuluhu Allah subhanahu wa ta'ala arayikunda ndetse n'intumwa irayikunda ibyo bintu bibiri bikurimo wa mugabo abaza rasulu sallallahu alayhi wa sallam aramubwira ati se ibyo nibyo naremanywe nabyo cyangwa nibyo naba narungutse narungutse narakuye ahandi kubw'izindi mpamvu intumwa y'Imana imubwira yuko ari ibyo yaremanywe nabyo ashimira Imana yamuremanye n'ibyikunda yamuremanye kamere y'ibyikunda so hari umuntu rero mu byukuri ushobora kuza kugira imyitwarire ashobora guterwa nuko ari karemano nkuko twatumaze kubivuga cyangwa se akagira imyitwarire akomora aho yabaye aho yize abo yabanye nabo akazi yaje gukora kakaba kamuremamo indi myitwarire runaka nda fata urugero umuntu ashobora kuba yakundaga gusahinda kuganira kugira gute ariko akaba umuyobozi bakamubwira bati iyo myitwarire y'umuyobozi ntabwo imuranga oya umuyobozi avuga atya umuyobozi yicara atya ayambara atya duratambuka atya kubera kubimwaramo igihe akaza kuza kufata wa muco kwa ngo ubundi bitari muki muri kamere ye ariko bikaza kuzageraho bikaba muri kamere ikibanze rero cyangwa se twaheraho mu bituma aba bana bacu baza kuza kugira imyitwarire runaka bafite harimo al-unf nuko ngo nk'igitsure cyangwa se ubukana umubyeyi ashobora kuba areresha mu rugo uburyo umwana abona ise abaniye nyina uburyo abona imisubirizanyize aho ngaho mu rugo mbese hari ukuntu ujya kubona ukabona umugabo imyitwarire yo mu rugo ni ya myitwarire mu by'ukuri idatanga ubwinyegamburiro ibyo bikaza bikarema mu mwana imico myinshi runaka itandukanye nawe rimwe na rimwe yo kuda yo kuba yabaho adaseka yo kuba yabaho nawe azakura afite wa muco nawe wo kudatanga amahirwe yo kugira gute papa mu rugo ubukivuga umwana yamukubise kiri hafi aho ngaho sibyo yamukubise kiri hafi aho ngaho ubwihangane ni bukeya ngira ngo hari n'abantu uyu munsi wa none bafunzwe bazira ingaruka z'ubwihangane bukeye ari nk'umukecuru bigeze kuvuga mu makuru wishe umwuzukuru we ibaza umwuzukuru wese kuvuga kwa mwanzi ariko yagize gutya atambutse amenye umuceri nawe ahita afata urukwi rwa ruraho hafi arumunagira gutya asa n'umukije urumva icyo gihe ntabwo uyu nguyu yarezwe muri we ni kwa kwita afata ikintu kiri aho hafi ahita agira gute akubita agira ibyo ngibyo bigira ahantu biza bigaturuka tugomba kumenya yuko bigomba kugira ingaruka ne ku myitwarire y'urubyaro rwacu aha ngaha nagira inama abapapa cyane cyane ndetse yo kutiyumvamo ndigabo ya cyane ya buri gihe umusaza umwe yigeze kumbwira arambwira ati ubundi umugabo utemeye kuba inganzwa ntiyubaka kuba inganzwa si ukundi yashakaga kumbwira ngo ambwire yuko ari wa mugabo ugomba kuba do youth nkuko hari hadithi ivuga yuko do youth atazajya mu ijuru wa mugabo w'inganzwa utegekwa ugaruka agira gute mbese ari aho ngaho ntabwo ari uwo cyangwa se hagakorwa ibikorwa bibi mu rugo iwe abirebera agaceceka oya ahubwo icyo yaragambiriye kunyumvisha ni uko mu by'ukuri hari igihe ureba ibintu ukabyihorera atari uko bikubabaje atari n'uko wabibonye ahubwo ari uko byibuze ugira ngo use nk'aho hari ikintu wahita upfa kurinda ako kanya ntabwo ari buri kantu kose ikibonetse cyose wavuze ikibonetse watutse ugira aho ukarambirana ugira aho
na bwa buryohe bw'ibyo ushobora kuvuga cyangwa ikiburangira ujya kuvuga gusa akita bwa nubundi ni amahane ye nubundi ni amyitwarire ye eh akaba ariho urebe ikintu ukakihorera ukaza kukibuza mu mwanya wacyo kaza ako si byiza urahageze mu rugo usanze hari igishishwa cy'umuneke hari umwanda mu nzira wenda runaka kaba wagakuraho kabwira uti ah bundi byakagombye kubya hari imyanda yakagombye kubiri muri ruriya ruhande ntabwo imyanda ari byiza kwibaha ngaha icyo gihe ugatwaza gakeya arifko sibyo gutwaza gakeya ibi rero mu byukuri iyo utagize uwo muco wo gutwaza gakeya no kugira ubutwari bwo kwihangana icyo gihe icyuza kuremamo umwana kiraboneka hanyuma hari imyitwarire yindi nanone ituruka ku buryo bwo kwirengagizwa uburyo bwo kwirengagizwa umwana mu muryango akabaho yirengagijwe mu byukuri ibi ngibi bikunda kubaho nkuko twabiganiriyeho cyangwa se nabaye nkubikomozaho mu biganiro byashize hari ukuntu bitewe n'abana uko bagiye bakura uyu nguyu afite ubwenge uyu nguyu wundi buraciriritse cyangwa se buracagase uyu nguyu Imana yamuhaye ubushobozi uyu nguyu ntiyabumuhaye uyu nguyu ni mukuru undi yavutse ryari uyu yavutse muri buno buryo undi avuka mu bundi uyu mbese bikaza kugera aho biteza umuco wo mu rugo yuko uyu icyari busabe nta gihabwa icyari busabwe ntari bugihabwe nyamara undi akagihabwa ahangaha mbivuge no mu rundi ruhande ni nko kugira ukubogama mu mirerere y'abana bizanamwe umuco runaka kuzana ukubogama mu mirerere y'abana ari imyanzuro ugiye gufata niba ugiye gufatira umwanzuro uyu nguyu ntago ari nkundi sibyo niba ari ugutanga imirimo uyu nguyu imirimo akora ntabwo ari nk'iyuwundi mbese ugasanga harimo ukubogama ibi nabyo biraza bikagenda bigashyiramo umwana umutima utari mwiza niba umwana runaka hari ikosa yakoze we aratwarwa mu buryo runaka bamushakira impamvu sinakubwira byinshi cyane ariko undi nakora nka rya kosa cyangwa se riri munsi yaryo we ugasanga isibuza amahoro urugo rubuza amahoro amagambo abaye yandi yandi ibi rero bikaza kuza kurema mu mwana umuco w'urwango umuco ukwigunga wo kumva yuko agomba gukora ibintu n'ubundi nta wabajije nta wagize gute iyo mico yose ikaba yaje guturuka kuri ka karengane cyangwa se kwa kuryamirwa yagiye agira hari nuko umwana ashobora gusaba ikintu koko akagisaba ubushobozi butanahari sibyo ubushobozi butanahari ariko umwana ntabizi aho kugira ngo asobanurirwe ahubwo akabwirwa amagambo atari meza kugira ngo asobanurirwe mwana wanjye iki ntacyo mfite kuri kino gihe ariko insha Allah oya ahubwo akabwirwa amagambo atari meza sinzi mbese ntabwo ngiye gutanga ingero z'amagambo mu by'ukuri akunda gukoreshwa adashimishije kandi asiga uburwayi asiga igisebe barakubwira ngo ururimi ushobora kwangiza inkovu y'ururimi ntabwo yuma kubera ko ahikomeretsa ni ku mutima kandi igisebe cyayo cy'iyo nkovu gitinda gukira binatwara n'igihe n'uyu munsi wa none abana bashobora kwicara umwana ashobora kwicara akibuka ariko hari igihe data yigeze kunkubita hari igihe data yambwiraga gutya ntabwo ibyo ngibyo byibagirwa ibyo ntajya yibagirwa utuntu twose yagiye korerwa tutari mu buryo ariko nyamara hari igihe ashobora kwibuka yuko yakorewe byiza data yambwiye byiza data yakundaga kumfata gutya n'iki byo nabyo akabyibuka ariko na ya nkovu y'iki ijambo yaba yarabwiwe ugasanga nayo ntabwo yibagiranye umwana arashobora gusaba ikintu akagisaba mu gihe
ubushobozi budahari mubyeyi toranye amagambo meza yo kumubwira kubera yuko imvugo uri buze gukoresha zishobora kumusigamwo iki zishobora kumusigamwo indi mico cyangwa zishobora kumusigamwo ubundi burwayi buzatunguka mu myaka iri imbere hari igihe noneho ubushobozi bwabonetse ariko yajya kubona kabona arirengagijwe yari yasabye urugero inkweto ubushobozi ntabwo ari buhari agiye kubona abona ubushobozi bwabonetse haguzwe urugero televiziyo haguzwe nibindi eze papa ko nanjye nari nkeneye inkweto nabyibagiwe ibi ngibi hari icyo uri kurema mu mwana ubushobozi ntabwo ari buhari ariko igihe bubonekeye nabwo akomeje kwirengagizwa ahangaha biraza bikamuremamo ikindi kintu mu gihe kiri imbere kandi iyo aba bantu twari tugiye turera abana bacu tukarera n'abo dushinzwe kurera cyangwa se n'uwo tubwiye ijambo mu gihe akiri mutoya tukarimubwira dutekereza mu gihe kiri imbere dutekereza mu gihe bazaba bagezemo nk'icyacu icyo byabaremamo icyo kizaba cyarabakuyemo ahangaha buri muryango wasohokamo abantu bazima kandi bagirira akamaro iyi si yacu dutuyeho kwirengagizwa rero kuryamirwa cyangwa se kudakoresha ubutabera hagati y'abana nabyo bizana ari n'igihe umwana muri kuri kwirengagizwa cyangwa kudahabwa kuri kwe ashobora no kumvuga nabi ntanahabwe n'umwanya wo kugira ngo yisobanure sibyo wowe ukamufata nabi gusa kubera ko avuze kino kintu ukahita wumva yuko ubivuze kubera ko wumvise na runaka avuze ariko ubundi wakagombye kureba uburyo ugomba gusaranganya igihari urubyaro rwawe hanyuma hari ukubura amahoro umwana kuva akiri muto akumva bujijwe n'ababyeyi be amahoro mubyeyi umwana akumva gusa yuko niba ngiye kubwira mama iki ngiki mama nta kindi uretse kwita zamuka n'amagambo atari meza nimbwira papa gutya papa arahita zamuka n'amagambo atari meza byibuze ndi hano mbese hakaba hari igihe usanga ababyeyi mu rugo niba nta munoza umwana niba akoze iki ntikiburamo amakosa umwana niba atunganyije iki nabwo icyo ntikiburamo amakosa mbese umwana nta mahoro afite namba ahangaha bikunda kubaho cyane iyo umwana guhera ari hasi umwana akaba azi ikintu cyitwa ikiboko hahandi papa yinjira kandi mugabo ujye ubyitwararikaho cyane igihe cyose uzajya winjira ukumva urugo rwose ruhise rutuza ruracecetse ngo nuko winjiye ujye umenya ko utari umugabo mwiza ujye umenya ko utari umupapa mwiza nawe mama nuko nguko igihe cyose wakwinjira mu rugo rugasa nk'uruhungabanye abantu bose bakaba babura aho bajya uwasekaga bikabirarangiye reka da wakinaga reka ntakongera gukina ujye umenya yuko mu by'ukuri ibyo bitari ikimenyetso cy'ubwiza abantu bose bakumve bahungabane oya ubundi byakabaye ikinyuranyo uko abakumvise bakiruhutsa bagatekana uku kubura amahoro rero uku kubura amahoro no kuvuga ati wenda ndashaka kujya kureba nde ndashaka kujya ahantu runaka umuntu akabura amahoro neza umwana akayabura kuva akiri mutoya nabyo biraza bikamuremamo indi mico itandukanye njye ndi kugenda ndeba hejuru ariko ubwo ntabwo ninjira mu mico ya mw'indani cyane wenda ngende ntanga urugero rw'uko haza kubamo umuco wo kubeshya umuco wo gutangira kujya ahimba ahimbe impamvu z'aho ashaka kuba yajya ibintu nk'ibyo ngibyo byose biza kuza kumuremamo ubwoba bwatuma
yiga imico itari myiza hanyuma nanone hari impamvu uburwayi bushoboka guturukana n'impamvu zindi zo ku ruhande impamvu zindi zo ku ruhande zirimo turebe wenda urugero uburwayi umwana ashobora kurwara uburwayi hakaba hari imivukire ye uko yavutse imiterere y'umubiri we iyo yose nayo ikagenda imushyiramo indi mico bitewe ariko nabwo nuko abona ari bwakirwe nuko abona ari bwakirwe umwana ashobora kuvuka afite ubumuga runaka ababyeyi bakajya bamufata nabi bakamubwira amagambo atari meza ibyo kubera bwa bumuga akazamukana iki akazamukana imico mu by'ukuri itaboneye y'ubugome runaka kubera ko nawe yabukorewe kuva akiri umwana mutoya ahabwa akato yigizwayo atumvwa kandi nanone batanabikora bacecetse gusa ahubwo bagerekaho ya magambo yo kumusesereza ndetse no kumubwira ibyo byose nabyo bikagenda bikazana ya mico ahangaha tutibagiwe ubuhuguzi uguhuguzwa gutandukanye nigeze kubivugaho mu biganiro bitandukanye yuko umwana abana mu buryo bavukamo hari igihe bishobora kubateza kuba bakorerwa dhulma bahuguzwa umwana ashobora kuvuka mu rugo rwa papa na mama rwose babanye ariko ugasanga yavutse wenda mu gihe batari bamutegerejemo sibyo ibyo ngibyo bikaza kuzana impamvu yuko abavutse mbere wenda barahabwa icyubahiro bahabwe nibyo bakeneye uyu wavutse kuri kino gihe nawe aze kuza guhuguzwa ntabone ukuri kwe hose umwana ashobora kuvuka mu nzira zindi umuntu yanyuze iruhande agiye anyuze kuri karindwi abyaye y'umwana amaze kubyara umwana avutse mu buryo butari bwo hanyuma hakeniyongeraho dhulma yindi igiye kumukorerwa nabwo nanone yo kumwima ibyakabaye ukuri kwe noneho agakura atishimye kubera iki kubera kagahinda ahangaha ntitwirengagije kureba impamvu zitandukanye bambe mu mpamvu zitandukanye twavuze ntitwakwirengagizamo societe sibyo societe n'ibidukikije muri rusange sibyo nabyo bishoboka kuzana imico yindi ku mwana uyu munsi wa none ntabwo hari analize nakunze y'abantu bageragezaga kure bavuga bati iyo turi kuvuga ngo abana ngo mu gihe cya kera ngo byari bimeze gutya ngo ese ngo abana ba kera batahaga kare abana ba kera wasangaga umuntu aribaza aravuga ati ubundi se yagombaga gutaha atinze yagiye yarafite he yajya kugira ngo atahe atinze na uyu munsi wa none umwana imipira ya kera se yaranumvikanaga nk'uyu munsi kera ntago abantu bari bazi ngo barafana iyi ngiyi barafana iriya ahako uyu munsi wa none afite izo televiziyo ziri nyinshi zishobora kumujyana afite ibyo birori byinshi bishobora kumutwara afite urwo rubyiruko rwinshi rufite ahantu henshi ho kujya uyu munsi wa none aho ajya n'ibyo ajyamo nuko yambara nuko ari bwitware afite ahantu henshi yabikura hahamugira telefone arazifite yamwereka byinshi cyane kera se byari biriho numvise mu by'ukuri ibihe n'ibyabyo kandi burya nta bihe bitagira bubu n'icyo gihe cyabo nabo wasangaga nabo ababyeyi babo bababwira bati urananiye ntabwo n'icyo gihe ababyeyi ariko bashimaga ahubwo ibihe uko bigenda bikurikirana ibihe tugezemo bishima ibyatambutse
bigashima ibyatambutse ko byo aha nibe n'icyo gihe byari bimeze gute. Uyu munsi wa none rero nicyo naringezeho ko imyitwarire y'umwana ishoboka guhinduka bitewe n'ahantu tugeze n'ahantu turi, sibyo? Nibihe turimo, nibyo dufite uyu munsi, nibyo nabyo umubyeyi akaba akwiriye kugira gute kubimenya, ntahangane nabyo, ahubwo ukamenya uti ndabyitwaramo gute mu kugira inama umwana wanjye. Wenda ngiye ibihe natambutse ntago byari birimo imbogamizi, nta nubwo byari biteye ubwoba nk'iki gihe, sibyo? Kuko n'abakirya gihe nabo bari bafite uko bitwaraga. Ntabwo twagaruka mu mico y'abakera, ntabwo twagaruka mu mico y'abakera, kuko nabo ntabwo bari abamarayika, nabo bari bafite ibyabo, bashoboraga kuba bakwicara bakabinenga, sibyo? N'uyu munsi wa none rero menya yuko uyu munsi nawo ni ibihe, wishaka kubigereranya n'ibya kera mubyeyi, gushake kubigereranya n'ibyatambutse, ngo umwana ngo akwiriye kugira gutya ngo kubera yuko uyu munsi wa none umwana wa none azi gushaka amafaranga, kandi n'abakera barayashatse, bayashatse ari batoya, barimwe bayashatse ari batoya. Uyu munsi wa none uyu mwana nawe uburyo bwo kuyashakamo buri kuba inzira nyinshi zitandukanye. Muri za nzira rero akira, hanyuma utanga inama, iyakire mubyeyi wakira igihe urimo. Kubera yuko iyo tuje kureba na bariya basaza ba kera babayeho muri iyo myaka ya kera, tuze tumurebe uyu munsi wa none uko yitwara. Ntabwo ari kwitwara nk'uwa kera, kubera ko ari kwitwara nk'uyu munsi, kuko nibyo biharimo. Hari ikintu ngenge nkunda kugira ngo abantu twemeranye, niba tugiye no gutanga n'inama, ugiye no kuganira n'abana bawe, n'iki ntukabereke ko mwari muri mu bihe by'abamarayika, uyu munsi muri mu bihe bindi. Ababyeyi ba kera bajyaga mu twana dutoya, ariko umubyeyi w'uyu munsi w'umusaza arajya ku kana gatoya, abafunzwe ni bangahe bari hari, sibyo? Hanyuma se uyu musaza ni uwa kera, ariko bitewe n'impamvu ABCD nawe yashidutse yaguye mu ki. Tuje kureba imibanire y'imiryango, kandi uyu munsi wa none haracyarimo ba basaza ba kera. Ese iyo mibanire y'imiryango uyu munsi iriho nk'uko abakera babagaho? Uyu munsi wa none umusaza wa kera wakiriye aba urubyiruko benshi cyane babagabo bari muri ino Kigali cyangwa bagiye n'ahandi gushakisha ubuzima, akabakira kubera ko ari umwana w'inshuti cyangwa se umwana waje amusanga. Uyu munsi wa none umwana cyangwa umuntu araza gusaba icumbi ugahita umwereka uburyo inzara imeze nabi, ugahita umwereka yuko ndamwakira ntese. Nyamara kera uwo mutima ugihari, abantu naho bavugaga ngo ahatari umwaga. None uyu munsi wa none uwo mwaga warabonetse, ariko kubera iki? Kubera iki? So nigwa ngo ni izo mpamvu zahinduye uriya musaza wa kera uyu munsi wa none akaba ariho nk'uyu munsi. Ni nako tugomba kwakira uru rubyiruko rwacu, tukarwakira aba bana bacu, tukakira ahubwo tukareba ngo ni gute nagendana nawe mu nama namuha, sibyo? Mu bugororangingo nagenda mukorera bw'ubu buzima nkagenda muha ibitekerezo, hanyuma Allah subhanahu wa ta'ala akanyuza baraka imigisha ye akayinyuza muri za nama ndi butange. Hanazamura n'amaboko nkamusabira ku Mana, hazamura amaboko nkamusabira ku Mana. Uyu munsi wa none ibiyobyabwenge biri hirya no hino, uyu nguyu nagenda hariya kumva hari ikibazo runaka afite, n'iki ibintu nk'ibyo, we muganirize umwereke ingaruka zabyo ziri bugende gute. Nagenda akabinywa ejo agahura n'ingorane bakanamufunga, nujya kumusuruza ngo urute kure, nakubwiye nakugiriye inama, nakubwiye yuko iriya mini wiyambika, buriya busa wiyambika, biriya bintu uhora urimo kujyamo, icyo uzabikuramo dore ngiki. Udakuyemo uburwayi urakuramo izo ndazi utagejeje igihe, urakuramo. Hariho hantu njyewe nanavuga ngo
no kurizinda izinda z'abana turi kuvuga ngo ni inda zitateguwe cyangwa zitageze igihe bafite ababiganiraho uko babiganiraho nuko babireba ariko ngewe inama ntanga nuko abantu bakwiriye kugaruka kuri fondasiyo tukagaruka kuri fondasiyo uriya mwana yavutse ati uyu nguyu wabyaye yavutse atewe yakuza ate muri ibi byose niki cyatumye agera hariya ha tunagaruke tunarebe mu muryango we papa na mama babanye bate abavandimwe babanye bate hano turaza kugenda tuzi kureba impamvu yaba yamuteye kugira ngo yaba yamuteye kuba uyu munsi noneho yiswe mama aho hantu hasi tuhashakire abariho dutanga inama kandi ibyo ngibyo bizakorwa n'abantu bageze kuri batatu abantu bageze kuri batatu nibo bashobora kuzagira umusaruro kuri ino myitwarire nibyanga mu rugo papa na mama bana niwe gutanga inama wenda byiboze mwarimo ku ishuri mwarimo ku ishuri azagira uruhare uwo ni uwa kabiri byanze kandi nanone mwarimo azafashwa na shehe ku musigiti n'undi nawe wigisha pasteur aho ahurira n'urubyiruko rwabo padira aho ahurira n'urubyiruko rwabo natwe tugomba gupanga aho tugomba kugira aho duhurira n'urubyiruko rwacu dore ko twebwe abayisilamu alhamdulillah dufite ku mwana aza kwiga Qur'ani kuva gitangira kumenya kuvuga burya hariya hari icyo twakubaka hari fondasiyo twakubaka ikomeye cyane bikaba ibintu biri hamwe bigendera hamwe bikaba intera imwe mu rwego rw'igihugu kizima aha ngaha byagira umusaruro mwarimu akagira amasomo agomba gutanga ku ishuri bamushyiriyeho bamwigishije uko agomba kuyigisha n'iki abarimu baratandukanye hari abo abanyeshuri biyumvamo uwo bakamureba ubundi akaganiriza abana mu buryo bugomba kubarinda hanyuma n'umubyeyi mu rugo ariko ubuzima nabwo ariko ubuyobozi nabwo bugenda bureba ngo bwa buzima nabwo bugomba kubyenda bumera gute neza noneho amatunda akabasha kuba yagira gute yaboneka ariko bitari ibyo ngibyo umubyeyi mu rugo inshingano yarazitaye mwarimo ku ishuri rimwe na rimwe nawe ahubwo ari mu bari kwangiza uriya mwana hanyuma shehe hariya nawe cyangwa se undi uwo ari wese afite uko ari kwigisha kubw'izindi ntego hari ahantu rimwe twigeze kujya kwigisha reka nsoreze kuri urwo rugero noneho turi kwigisha twigishaga kuri copinage sibyo copinage ibyayo ni ibiki isilamu yivugaho iki sinakubwira nyamara aho ngaho harimo abari barimo barandikirana kope na kopine bicaye mu mawayiza bari kwandikirana so nuvuga ngo uyu munsi wa none turi hehe turi mu Rwanda ninjya kwigisha nkajya kwigisha yuko copinage haramu sinzi iki nibyo ariko mu Rwanda ndayigisha bayireke mu Rwanda nko muri Afrika yacu ndi kuyigisha nko mu bihugu by'Abarabu so ngewe hano ahubwo icyo ndi bukore ndigisha urubyiruko rwacu ingaruka zibirimo ndigisha urubyiruko rwacu uko yakagombye kugigendera kure n'iki dore imitego irimo dore umuhungu n'uyu icyo abakeneye dore wa mukobwa w'icyo uzatakaza n'akazi kawe nge nkamuha ibyo
ngomba kumuha ariko uyu munsi wa none no mu bihugu by'Abarabu nyirizina mu bihugu by'Abarabu Maka na Madina telefone zino zamaze kuzana ingorane umwana w'umukobwa arandika agapapuro akagashyiraho nimero ye ya WhatsApp akagenda akanyura imbere y'abahungu akajugunya ka gapapuro bakaza kuza kumwandikira yashyiramo ejo nejo bundi ubwangizi bugakomeza bugakoreka hari Maka na Madina isiri kugenda ihinduka uyu munsi wa none imyitwarire ya Maka na Madina ntabwo uko yitwaraga mbere ku bw'Islam ariko uyu munsi iri kwitwara nabo bafite intuza bafite icyo kibazo uyu munsi wa none ntihabagayo za boite ziriyo ntihabagayo ibi ngibi biriyo ibintu byose biri kugenda biza mu buryo bwa bw'amategeko n'uburenganzira bw'iki ibyo ngibyo ugomba kubimenya ukajyana nabyo noneho buri kwigisha nibyo nigeze kuvugaho ndavuga ngo niba turi kwigisha twe kwigisha nk'abari kwigisha nk'aho nge marayika ndi kwigisha abagomba kuba ba marayika turi mwise maguru yacu ari kwisi dukeneye ijuru nibyo turi burigemo ariko tumenye n'imitego y'iyise tuvuge ugiye ku uri muri yisi wa mukobwa we uzahura nuriya uzahura nuriya zakubwira ariko uzakubwira rino jambo n'ukubwira ririya dore cy'abakeneye ni iki zahabu yawe ni iyi irinde ariko kujya kumubwira ngo uramenye haramu wivugana n'umuhungu wigira gute bari bugendane mu modoka gute bari buhurire mu ishuri gute bari bugire gute hanyuma ahubwo wa mukobwa ahuri buhurire n'umuhungu hose ahuri buhurire n'umukobwa hose mugenzi wawe dore umukobwa mugenzi we no bwenyine ashobora kugushuka gutya kugira ngo agende akunage na utakaze nk'uko yatakaje ahangaha rero mu byukuri icyo ibyingibi byose icyo bizanye cyangwa se icyo biturutseho n'ukumenya ibihe tugezemo nuko nabyo ubwabyo byonyine tugomba kubyitwaramo dutanga inama hanyuma tukazamura n'amaboko tugasaba Allah subhanahu wa ta'ala ka nse nkusoreza ahangaha hanyuma ubutaha tuzajye noneho twareba inshuti z'urubyaro rwacu inshuti z'abana bacu n'ikiza kuvamo nyuma muri bwa bushuti tugenda dutera n'intambwe tugana kuri wa mwana uzagana nawe kujya kubaka ajya kuba papa ajya kuba mama nabo turebe inama twagenda tubahaho saba Allah subhanahu wa ta'ala kugumya gushyira baraka muri bino biganiro ndetse musaba yuko yabishyiramo imigisha y'ibikagira inyungu kuri njye bivuga namwe mwumva kandi komanteri zigendanye n'uburyo bwo kunganirana no kwigishanya ziba zikenewe zikomeza gusabira Allah subhanahu wa ta'ala ahe baraka igihugu cyacu aturinde ibibi mu gihugu cyacu ndetse abirinde n'ubuyobozi bwacu hadha wa billahi tawfiq wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.